abamenye imana mwese nimuze dutekereze ku iherezo ry'ubuzima. Ndakubaza mukirisito, iyo ndakubaza muyobozi. Ndakubaza muntu wese utuye kuri iyi si y'abazima, uramutse umenyeshejwe itariki yawe yo gutabaruka. Niki wakora ngo nawe uzasiga urwibutso rwiza? Tekereza icyo wazandika ku rwibutso rwawe utabarutse. Tekereza icyo wazandika ku rwibutso rwawe utabarutse. Ese Imana n'abantu baza kwibukira kuki? Ese Imana n'abantu baza kwibukira kuki? Kandi tuzi neza uko imirimo twakoze mu isi hari inza duherekeza. Kandi tuzi neza uko imirimo twakoze mu isi hari inza duherekeza. Ariko birababaje kandi biteye n'agahinda kuba warabaye mwisi ukayivamo uri kivume, ukabura isi n'ijuru, ukabura Imana ukajya kwa Satani. Yesu akakwihakana ati sinigeze nkumenya. Tekereza icyo wazandika ku rwibutso rwawe utabarutse. Tekereza icyo wazandika ku rwibutso rwawe utabarutse. Ese Imana n'abantu baza kwibukira kuki? Ese Imana n'abantu baza kwibukira kuki? Kandi tuzi neza uko imirimo twakoze mu isi hari inza duherekeza. Kandi tuzi neza uko imirimo twakoze mu isi hari inza duherekeza. Tuba turi mu ntambara, turwana na Satani ndetse tukarwana n'abadayimoni. Ariko rwose urwitwazo rwo kwitwa mpemuke ndamuke, kuko imirimo twakoze muri iyi si niyo iza duherekeza. Tekereza icyo wazandika ku rwibutso rwawe utabarutse. Tekereza icyo wazandika ku rwibutso rwawe utabarutse. Ese Imana n'abantu baza kwibukira kuki? Ese Imana n'abantu baza kwibukira kuki? Kandi tuzi neza uko imirimo twakoze mu isi hari inza duherekeza. Kandi tuzi neza uko imirimo twakoze mu isi hari inza duherekeza. Tekereza icyo wazandika ku rwibutso rwawe utabarutse. Tekereza icyo wazandika ku rwibutso rwawe utabarutse. Ese Imana n'abantu baza kwibukira kuki? Ese Imana n'abantu baza kwibukira kuki? Kandi tuzi neza uko imirimo twakoze mu isi hari inza duherekeza. Kandi tuzi neza uko imirimo twakoze mu isi hari inza duherekeza.